vie, oh la vie, c'est la vie. Yo, big man. Mana nawe uri kwitegura nk'abagore bitewe uri kwitebeza. Oya nasoje. Biragwa. Yes, sasa. Gira gahunda ni sawa cyane ntabwo umuntu yagenda atimeje neza. Mbese ntira njye nashyize. Kintu ari kwibuka. Uko gira mu gihe cy'ibibazo. Ukantu tujye tugahuza. Duri gushaka se. Agerera amasogisi wabizi. Eh, bro, I know. Ni kimwe nuko nawe bakubwira ngo ugende utishyizeho ibirombe byabaho ntabwo wayisohokamo ntabwo bibaho so n'izi mwete zange niba zagiye biha ubwoko ki nabona ndi kugenda mpengeza agira ngo ndi mu bicu ariko nizere ko warangije si turumura twagiye ku gashati kanjye akabandi bameze neza so twakwerekeza rero Ela como que me saiu uma mas ela não desenha. Mas o Eric, você quer dizer? Eu tinha o telefone, eu disse. Deixa eu ver. A polícia de Porto Alegre tinha dito por aí. Ele não pagou nada, pagou nada. Chap chap de tudo. Não é Saza, saza. Bro, yende gushaka izo mani. Usetswe ari kimwe. Usigize ziranye mbono bwana seka ma. Aseka ariko. Bro, ari no bana je bikanyara gahinda mani. Yende dushaka inzu. Ibi kibi gutegaye. Dushaka inzu mani kabisa nabi kongera ko kintu cyo kizikeje. Ari ya gahinda cyane macho kwe. Ubitegaye. Bro. Tugiye gushaka inzu. Ndabizi. Umuganga uzobereye. Ndabizi. Mu pharmacist ndabizi gushaka gushinga pharmacy yawe. Ako kimwe barambiye. Yego ntundagire ngo ni n'ibintu mbi cyane cyane mbaze se buriye ni cyo cyose. Ubita kubanda ariko bavuga yuko ijya guhishiga ijya kurishiga baguhera ku rugo. Ariko wese urumva uburyo urutukora abandi utari tukora. Ubusa abandi bose ubuvura utarabanza guhera kuri. Kuriya mukore wawe n'ibibazo afitanga wumva ukuntu inzu yose isimenye. Bro, reka nkwereke ibi byo gukunda abandi aho utihereyeho rero hano bizakugeza buriya ko n'imana ifashe uyifashije wowe utifashije uzajya gufasha abandi wumve uzanabibonamo umugisha ariko se kuzatoki tugende ibyo bintu ubwo bibaza bizanye ite koko muri gahunda rwose niba ari umuganga mvura bakubwiye ko mvura ibintu byose ubuse ndabaga mvura ibintu byose nkora ibintu byose byose ndabikora nimba dore n'iki bigenda ntabwo nshobora gutekereza muri iki rwose kugwaba ruryana cyangwa se ruzana ubuki ariko Je ntabwo nabona njumana ngo mbure kubona ntabwo nibaza no kumuryama. None se aho ndyama, aho ndyama mani ibyo birakwiye. Kore ibyo biraramo, n'uwo biraramo. Baze nivure ubone kujya kuvura abandi. Je ntabwo mbona ikintu ibintu. None se niba ndwaye indwara, twaba turi gushobora kugira umuvuzi akazakira, ni ngombwa. None se njye ntabwo narwara n'umugabo. Maybe was on the chair, but Coco man of another. One did this way, you got Tonga, a Coco, a command, man of one of one. Ntabwo se ndwara. Rose undarwara nka nifura se. Nifura se. Ndivura se bitakwivura. Ubu se hano mumufashe na narenge na kwivura. Naba mfite sinigeze zo kwivura. Ubu rero ibintu byanyu no kubikemana ndumva nta kintu. Murezi bwo mufasha abandi mwe mutifashije gute. Okay, sorry. Ariko na business twa tugiye kuzijyamo turege twakora kugira ngo ubone neza noneho nta n'ibyo ntigiyemo kandi barakoroze nta kibazo bikabando Nixon
habishobora kuri icyo kintu ndakubwiye ngo ndanabyihoreye reka ntabwo byahera hariya muri ibintu yagiye kubisaba niba ushobora kugenda unyata kuko nyata kugera no mu cyumba cyanjye ibyo nabugiye mikoro hari abo rwone ninjiye nawe ubutsara nawe urasanga utangiye kuvuga si ibyo byakureba n'umuntu ko twavuganye gahunda yo kugenda ibyo byakureba tugende nyine ndetse ko cyuwiye uri muri kuvana ibyo tugende nimba tugende tugende kandi ntushaka ko turagenda ugihorere ngenda ngenda mikoro umva nkubwire umva nkubwire si ibyo kirakomeye umva nkubwire ndakumanitse izina zawe zikora iyo nta kintu ngiye ntabwo byambuza kwigenda akubanza mpamagare Gusaje jo. Jo mugore. Gusa ku Rwanda ariko kawe. Kuko bizi ko nagusezeranyije kuba hafi. Nzakurengera. Nzagukunda. Nzakubereka n'umugabo mwiza. Nzakubera umurinzi. Kandi nzakubera umukunzi w'ijuru. Nubwo bakomeje kuturwanya ariko baribeshya. Gusa icyo ngusezeranyije ni kimwe. Nzahangana buri wese ushaka kubabaza. Gusa sinzemera ko hagiye umuntu umwe uguhohotera Jojo kubera ikibazo ufite. Ndagukunda. Umwaka ndi kumwe nawe. Ndagukunda kandi nize kuzakira. Kubera ko hari abarwayi benshi barwaye ibintu biruta ibyawe, ntabwo uri kuba kiriya kibazo gifite bigomba gutuma abantu bose bahora bagura urwamenyo biba bakubwira nabi, nawe ubwawe umutima wawe udatuje. Gusa ariko reka nkubwire Jojo, nako baribeshya. Tuvamo la goye la
Mann, ich küsse den Jungen. Ich konnte küsse, komm, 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 ubwo mise naruka ubundi tuyica mu Rwanda bavuga ikintu ntibagikora ubundi waje tivugisha ukuri uteye ute ngaho komeza umbwire mugande we niko imisi umaza sha sengiye kukubesha gisuperi nabonye byinshi naragutinye uziko uziko nadiye umurenzeho ariko reka ngireka banze nguze ikintu mbere yuko tugiye ikintu dukomeza kuvuga na twahereka re tuvuga aho kugira ngo dukomeze tuvugane neza uko ngiye kwanza nkakuyama iki kintu kimwe ukinyama ariko ntunyanangirize nanjye burasindaga fo kwivuga ngiye ngiza kukuyama ndahita nkuyanangirize ngambwira nge nakubwiraga ni gute wirirwa umubwiranye na kare abakobwa muri nande guhera uyu munsi iyi sani isegunda uzongere kumvuga ngo ngire izina nande ngende ngewe na nande ni nande nana hano duhuri uranda mukubye nk'incuri jana ndahera ngiye sinjye kubesha pe ntakubeshi ndakubeshi kandi ngwijwe ni umuntu turi kuganira nande yana mufataga wenda tuvuge Kanira muhari wowe wenda ngo gufata n'igitera ariko tanzu uri gisamagwe uya ni mu buryo bw'inyamaswa ndibona ngo igitera igisamagwe nyiramuhari byene birutaro kugera ku ntare ni uburyo ngo byo na DSS tagamo ngira mu bibi bwenge bungara bwenge bo biterwa nubwo wenda nazanye cyaragendanye kuko nibiva kuri kamere ya sogokuru bo reka tubereke rero twigarire bwarashaka kugira ibi mwizi kuri pe mwese mwese wanyu twese twese wacu wacu raza uratuzi twebwe ariko nareka mwizi kuri uko byameze kose uko byabiri kose wababyaye numwe nuko ni mama wawe wakubyaye ndabeshye tenye imana ako nimbari gisperi bari ndemana ya kazi na kesa de nta gihe kandi na kimwe kirimo gira ubuzima pa perereza ririndira Nuba ngo mbese ugira ubuzima bwiza utegereze kandi urindire. Urumva ateze na cyiza. Uyu ufashe kugeraho kazuba. Mbese ufashe gisuper plus kazuba egal good love. Wajimbo ruka. Sekunde nabi byinshi. Iyo usetse uhituruta nabi. Ariko ikomeje kugwanga kwa kundi sha bita kwa isura yaba. Ni wajye kwa n'icyuru binabi. Nyine wajye ugeregeza kaka kumbira ibintu byo konsepte nyine nawo. Je, wina n'uri usetse. Sega ngo bazike bazo. Wundi muri urugo tujye tuvugisha ukuri ariko mbabare ndakuvuga ibyo amaso yanyeretse ibyo mbese ibyo mu kinyarwanda unyereka urabizi ko no kwa papi atari wanyu sibyo kwa mubyara ni wanyu bo nje ni byombi sawa mwana uri wabo we oya ni byombi none se iyo uteka ukarura ugakoropa ugasasa ukanasasura ubira ngo ntabari wanyu se uretse ko ubwo nda turafatanije yego ariko ntabo nje mfatanije iki nawe twese turabacumbitse Yo guseka kwanje nabo bikureba. Ariko ntabwo seka nk'abana bikiga. Shinyiko. Wowe mu buseka nk'abari ko sineza. Nese mbi beshi. Yego munye mugi we mwana w'inyarutarama ngaho seka anika. Inyara iki? Ni inyara hehe? Aha nyibwirire. Ari wowe ubwisukuri na papi. Na nadi.
na wa mubyeyi wanyu mwiza atahuje ubwuzu ubwiza kurundi kandi ntumishe kandi umbiza ukuri ndata umva ndagukurisha ubwire mu bigani uzaje uvuga nukavuge mo mama eh nje bwanyuko eh ah nsinda mwese ubuze mbuje kuvuga mama mvuga nyuko nukamuvuge muri aka kanwa kawe nje bwanyuko ukize none ujui umuzimiza ushaka ukuntu muzimize nujya kuvuga umutaruki sawa ari wowe ari papi ari Nadia ari na nyamuntu na mutarutse nyamuntu ni bene wanyu sawa nta kibazo ngize ukuri jojo mu mwangirike tumwangira iki sawa ugafite iki gikundiro cyatuma umuntu mukuru inzobe umutima mwiza si baho ngaho ndazibye ngaho zibuka akose wundi ubungemba munyirwa nantu tuzumvikane kugira ngo nuze nuko nzanza nkureme kurenza igipango ceceka mvuge cyangwa suzibigende ngo umugabo unyaru hagaze nyari nicaye n'ubone kunzibye none se ubwo aragamenya ko ndi umugabo nuko wankanga kose ngaho base nsubiza ibyo gatubireke mu mwangirike nakubaje afite iki gikundi cyatuma umuntu amukunda imigisha se yazanye muri urugo kuva yagera muri urugo n'imikasiro gusa umuntu ntabyara kintu kinyara kuriri kibuze iyaza kuba afite nibyo nayo mabi yose yarazanye wenda nk'akana muri urugo niko ngambira ikintu muri ibyo byose cyatuma umuntu amukunda reka nkubwire Emily kuba jojo yabanyara mu buriri ntago ari wabyikururiye nawe byakubaho kuko nawe umenye ko icyo gitebo cyawe utazi bitikiyemo icya kabiri wari kuzanyuza ariko ukuri ni kukabarye kuba jojo atarabyara suko arwaye suko yabisabye ahubwo bagiye kwa muganga amakuru ndayafite basanga bose ni bazima barindira icyanditswe ngo mutegereze mwizeye muzabona niba utanasenga sibyo muganga gakondo urumva rero ntago jojo agiye kuba ikibazo mu rugo aranyara ntabyara wowe ntabunyara ubaje kuragasanga kiriya cyuma murabo wasanga ntabwo abukora sho gusanga ufite nawe ndi nenge irutiye akafite umutima mwiza kandi nikisorora mukunda kandi mushaka kumutera mu mutima mubi kandi ntibuzabigeraho ahubwo ngiye njye mbona yaratubwiye ndetse umuntu uvuze no kuri jojo gutyo umuntu uvuze no kuri jojo gutyo ikiganiro twaba dufite mitagi suprema ibyo bita suprimentaire tanakuretse kuko ntago urari igicibwa ntago ari ikiganiro cyo buri muntu wese acya avuga cyo ntago ari wowe umuzanye bundi gihe nta nubwo revu ndi wari yo kuvuga uriya mu kanwa kanjye ahubwo revu uriho revu uriho niyo kwitaba imana ugapfa utanasengeye ukazabura ijuru kwitaba se kiyo ukazagira umuntu utazima ibitsatsi bibi shamana yanjye ndenda gukora akantu muri uru rugo ntago njye nkunda akamenyero buretse ibyo nshaka gukora kiriya kigoryi ngo rugamba sindarabirwa nka rubanda bw'ingarizi imitima yo gutinya nayigize tereriyo nitwa gisuperi we mugabo wa kazuba karundura impano yamaze kuboneka intwererano ni nkeya we unyene yagatimba we ndifuza igitanda cyiza kandi cyarasorowe uretse ko kuva tuzabana sindamenye uko babikora harise yanze kubinyigisha jojo natinye kubimubwira papi we simukunda we yandoha ngo kagire imana kandi keze imana we sudi te ku muceri cyangwa se ahubwo icyo cyose gakunda ibitoki se nyagasani nakirito byanguru nuka ndamutekera ubugari n'agasambaza ndabona ibyo asigaye yakunda ebe ndamubwira nayo rwose uwaje akazamwita magorwa nyirangorwa magorwa we kazuba ntiyazagakenera jojo yakabura ariko reka nkwereke ngiye guhimba imitwe ngiye gufata kamwe ngakubite mu poshi nkajyane mu rugo nindangiza nzasiga igikundi kirangaye jojo nazabwiye ntubwo bakibye ntubwo bakajyanye rwose ariko kazuba twajyanye ibihe byiza we uriya mukobwa ni igitego rwose
Urakuvuga ngo ndazana undi muntu uza gutuma mwitaho? Oya.
kandi mbabarumba igihe narasaba mpite nkubaza ngo umuhungu biki n'iki none barakubenze ntabwo ndari umwanya ntabwo ndabishakira umwanya reka nta gihe gihita burya ku muntu igihe cyose kizira igihe nta problemi ntacyo biba bitwaye nk'ubu ukajya kubona ukabona akayembe kaguciyeho cyaba aricyo gihe cye cyaba aricyo gihe cye naramushyigikira kabisa nkanamufasha ya gute se narese ubu nawe ntangira nkubwira ngo dore imyaka ugezemo ngo kubwira se abantu mwari muri kumwe mu rungano ngo ari abamama banakurikije bafite imfura guheta wenda no guhetura ahubwo yirega ndi umukobwa umukobwa ntabwo yishaka ntabwo yishaka umukobwa baramushaka ko wowe kubyuka mu gitondo ukavuga ati uriya mukobwa ndumva aya ntagaruka upfa buriya kuvanga umuntu ushaka ubu ngubu umuntu agomba kubanza akabyitaho ibintu byose akabikurikira ko ibintu byo gukurikiza ni byinshi ni ukubihigisha don't worry ariko umbora mushaka beriseri wane ubu uvuye kuri njyewe don't worry kandi uranyizera nta kibazo ntugire probleme n'imwe si byo ahandi se ntandeka wigenda ucakira akazi ubundi ibindi uzahita ubona uwo ndiwe kabisa reka hakuba naza ko kariya turi gupanga kuturandi kwikorera ushobora no kuza tukaba dufatanyije ukaburya kuri ayo ngayo nkora akabashakisha ugiye gutangira bizinesi yawe ubwo ngubwo nzi tuyitangirane ariko ntabwo bivuze ngo uzashoramo wowe uzaza ayo ni akageneye undi niba uzajya uyafata ntabwo bitwaye aho kugira ngo ujye ubora umbwira ngo brother aka ngaka brother aka ngaka ndabizi niyo se hagezweho i Kigali basi ngo tuzatsohokane muri wikendi nzakwereka muri wikendi buriya ntitujya ahantu twicara tunameze neza turi pause uri kunsobanurira na bya bindi nanjye nzakwereka ibintu byose bimeze nye kantu basigaye batwika kumva ibyo birari humura tuwe trust me si byo nurise fresh ako wari ugiye ako nta kimino tukagomba kwifatanya ngo tuganire turangira turaza kuvugana neza ndaje guha amakuru reka nze ndimo kagahunda Ubuzima tubamo uragoye. Ni Jojo tuvugana? Uraho Jojo. Iminsi myinshi. Kumva uko numva uvuga gake nk'utamenye. Umunezero mu cyaro. Yego. Ni. Wi. Ne, amakuru ni meza. Nimero yawe nayigiraga ahubwo kuguhamagara nyine nabyo wasangaga bitoroshye. Ariko impamvu nkuhamagaye nyine nayitekerejeho ubu ndi i Kigali navuye mu cyaro si ukuhaba navuga ko atari ukuhaba kuko nahaje mu buryo bw'akazi mamaze ibyumweru bibiri mari naje kureba ko nabona akazi naje gukora ikizami cy'akazi ariko ndabona biri hafi kurangira ngo nisubirire mu rugo biragoye ndi mu mujyi ndi muri Kigali rwose sinzi ndabona ngiye gusubira tutabonanye igihe kabisa tugomba kubona nabyo none se utuye he i Nyamirambo ahangaha ngaha nari kumeze neza nawe urabyumva ko ijwi ryahindutse narakuze nabaye umugabo mu minsi mike ni ukuzabatumira mukaza kure reka tubanza twubake ubushobozi jojo tubanza twubake ubushobozi
umeze ute Sarisa meza ati Sarisa meza ati si muri kumwe se nibyo ubonono ubonagitekereza na mubwira ubu yanibagiye ko twa yanibagiye ko twakoranye mu cyane nzaza nzaza tubonane nawe nizera yuko nzahava mubonye nawe ya uze kumubwira nawe ko twavuganye we nta nimero ze ngira mubwire ko nzaza kubareba la vie on la vie ubuzima tubamo uragoye la vie la vie, oh la vie, ubuzima tubamo uragoye, la vie.